kuvuza. Eh. Tugwaye ikaze uratangiye twibwira. Urakoze amazina yanjye banyita Mutuyimana Joseline. Iwacu ni Bwimba mu karere ka Gicumbi umurenge wa Rukomo. Eh, hanyine mu Rukomo? Mu Rukomo se ko ndi watugusanze ni Karumbu umeze nk'umuntu wishwe n'agahinda byagenze bite? Eh, hano muri Kanombe nari nje nkora akazi ko mu rugo. Ni mu papa wa mama ngo nze mukorera akazi. Twarakoze ubwashize naje ku itariki eshanu z'ukwezi kwa gatandatu 2018 ubwo natangiye akazi ko mu rugo ndakora ubwo tuvugana amazi amafaranga azajya amemba ukwezi kwa mbere 2020 kwa kabiri arayanyuma kwa gatatu arayama ukunda arayama ukunda arayanyuma noneho ndamubwira ati njyewe ntabwo nirwa mu rugo ngiye mfata akazi akandi nkasimbuka nkajya gusenga arambwira ati nta kibazo ujye ujya gusenga ati nanjye ndasenga noneho byagezemo hagati arambwira ati ntabwo najya ngo 2020 kandi buri munsi ujya gusenga ntabwo byavamo ndavuga ati nta kibazo noneho arambwira ngo azajya amenda 2012 ku kwezi ndavuga ati nta kibazo ndabyemera ubwo yarandi 2020 ukwezi kumwe ntabwo yari akayama yarayandimo nari nagiye gukorera 2012 nyine kubera arankatamo kubera njya gusenga noneho aje bundi ku itariki eshanu z'ukwezi nk'uko kuturimo avuye mu kazi araza anyicaza muri salo aravuga ati Joseph tumira hano ndicara ari umugore ndicara noneho aravuga ati niko wa gicucu wa kigoryi we ati urambwira ngo nderera abana ati abana bange ntabwo wasanze barakuze ntabwo ati nasanze barakuze ati nta kibazo noneho arambwira ati bageze hano nagari wari ubakujije ni njye wabakujije ati niwe wagenda ntabwo nabura abandi bakozi bakaza bakabarera ibyo bivaho nk'umugabo baraje nabanyishije muri salo ariko ntabwo yambwiye n'umuntu wambwiye nabi ni umumama numva birambabaje numva arasiteresheje numva ndababaye tukiraho ngo gatoya uwo mugabo wakoreraga yitwa nde cyangwa se n'umufasha we yitwa Nigaba Emmanuel umugore we yitwa Mukanyigira Esther bakora iki umugabo atwara tagisi vuwatire umugore we acuruza inkweto araranguza muri Kigali mu mujyi turakomeje n'umubyara bivuyeho nyine abanyishaza muri salo umugabo aravuga ati uzinga ibyawe ugende kandi ntumese imyenda kuko iyo ndi bwirukanwe n'umuntu ntabwo numa mese imyenda kuko hari igihe ibyuka itiwumye ugasanga arisize cyangwa ugasanga yanze gutaha ubwo hari nko ku iyihe saha urebye byari nka saa mbiri n'igice mu masaha atatu gutyo hakurukanye saa mbiri z'ijoro oya umugabo yaraje arambwira ngo ntunganye imyenda yanjye mu gitondo kare kare arantwara mu modoka tugende ngangeze ahantu bita Nyabugogo ntega imodoka ingeze iwacu mu rugo ubwo bwarakenye nanshyira mu modoka turagenda tugenda mu modoka anoteza kubera ko ariko aririmbamo anoteza sikora aririmbamo byara n'umwe byibuze uguhaye tike ngo aguherekeze cyangwa hari n'umwe uzajya ukohereza agahumbi numva genda karanyije noneho tugeze ahantu bita Nyarutarama nuko aramya ngo mvira mu modoka utega ijya Nyabugogo ni ukugenda ujya iwanyu amafaranga yanjye ntayo yampaye cyakoze yampaye 5,000 byonyine none se hano tugusanze ko narebaga umeze nk'umuntu ufite agahinda barawaje kwishyuza se hano hantu munsanze kubera ko ejo hari umupapa wampamagaye arambaza ngo akazi kameze gute kubera ko nari namubwiye ko banyirukanye noneho n'umumama abyumvise aravuga ati ngo nzagukurikiranira ikibazo cyawe ntinagukwiye kurenganwa rwose hari amategeko arenganura abakozi bo mu rugo noneho mbuka ngiye kumva numva araje aramamagaye ati Joseline ngwino tugende mujyane ahantu ukurikirane ikibazo cyawe baguha amafaranga yawe nuko turaza gutya ariko mubibona ubu se nyuma yo kukwambura se urabona azakwishyura nyuma yo kunyambura yarambwiye ngo nimba ngiye ngo amafaranga ashobora kuma ariko ngiye byarankomerekeje ku mutima n'agahinda mfite nubwo ngo bahantu yanjye ubunye Nyarutarama aho ngaho ntabwo nari mpazi nta mafaranga atike yampaye ngo 5,000 byonyine yampaye ntabwo byari kuri no kungeza mu rugo usibye ko nagize amahirwe nkumva umumama aramamagaye kuri telefone nicaye ngo Nyarutarama yanjye ubunye arambwira ati ti Joseli turiye ndavuga ati umugabo yanjyanye mu modoka njugunye ahantu bita Nyarutarama ati kandi nta mafaranga mfite uwo mumama yakoze icyaha asenyereza amafaranga tike nonya ndakata ndagaruka noneho bivuze ko Nyarutarama Kigali nta rwari uyisobanukiwe aho hantu yanjyanye ntabwo nari mpazi mbese ni nko kunjugunya urebye ntabwo nari mpazi wowe ku bwawe se harayinze kugeza ubibwira akarengane wagiriwe nk'umukozi wo mu rugo urebye nta nzego nabibye kuko barantunguye bajya kunyirukana bararunguye byari nijoro none buracyakarekare arambwira ngo ninurire imodoka njyane ese ubwo buracyakarekare ubwo ni nka saa ngapi mu gitondo tugenda mu modoka byari nka saa 12 n'igice ngaho tubwire rero uko umwe musanzwe mubana mugize guhaciye nimba no muri korari ukuntu twari tubanye
urebye akenshi byavuye no kujya muri yokora njye n'umuntu ukunda ibintu byo kujya kwirira imbere imana narageze ndabafite njye nago nakicara nunda kujya kwisengera tubyimvikanaho pe ariko uwo munsi ajya kuza nari mvuye gusengera ahantu pe none ahageze nibwo kunuka none abantu baranoteza mbona mugabo aje ati umvira mu rugo nzazana abandi bakozi kareka akira imyanda yawe tugende nkujyane mu modoka mugeze Nyabugogo nugera Nyabugogo urafata imodoka igiwanyu utahe noneho mbyumvise navuga ati ndajya mu rugo nta n'amafaranga akiriya ababyeyi barakeka ko nirwaga mu muhanda bakeka ko nakoreraga iki ako kenda karangije nicara aho ngaho Nyarutarama numva genda karangije buri cyo nkora nicyo nareka hari icyo usanga ukora mu rugo wo usenga rugo ugasanga abasobuja na nyokobuja ari abapagani ko nabyita badase mudahuje ukwemera abo byaba bimeze bite bo ntabwo basengaga se nabo ni abakristo barasengaga umugore asengera imasaka umugabo asengera aho ibiti gasanzwe ku gisozi n'abasenga muri itorero adeperi bose ni adeperi basanga banakomeye mu itorero bakaba barakoze ibintu nk'ibyo umumama umugore ni umudiyakoni n'umugabo ni umudiyakoni abadiyakoni sibwo bakora ibintu nk'ibyo cyangwa urabaharabitse ntabwo mbabeshyera bivuze ko umudiyakoni muri adeperi yirukanye umukozi ishishi itabona banyirukanye nta bitagira baramwanunguye nyuma y'ibyo ngibyo se wumva nicyo basaba cyangwa se nicyo usaba benda n'abandi bumva akarengane agire nk'umukozi wo mu rugo nyuma y'ibyo ngibyo ikintu nabasaba numva bampa amafaranga yanjye kandi n'abakozi bo mu rugo bakajya babaha agaciro kubera ko natwe turaba kuko nta Imana itakubona nta Imana itamugeze badufata gutya ariko ntabwo bazi icyo ejo tuzaba cya bagomba kujya baduha iki agaciro bivuze ko agaciro kaba bakakwambuye barakanyambuye banesheje n'agaciro rwose gute kuko tugenda no muri iyo modoka y'uwo mugabo yarambwiraga ati rero ati burabyo nabi nanakujugunya hano nkagusiga ati ubu nagukarabye mu ntoki rwose nagukarabye mu buzima bwanjye ntabwo ukirimo ku mutima nta n'ikintu yigeze mvugana nawe twanze tugira ngo Nyarutarama yanjugunye nta n'ijambo n'iri na rimwe namubwiye mu buzima se busanzwe mu gihe wari umaze ubakorera ako karengane kagasanzwe gahari cyangwa byaba umunsi kuko gutotezwa waruzanye gutotezwa nariga nko gusenga cyangwa se nafata nk'amasengesho cyangwa ko hari abafashe amasengesho noneho twasenga nataha nagera nko mu rugo ukumva umugore aravuze ati ngiyo nasenze nibwo abazi mu bahaguruka kumva noneho aciye intege mu buzima bwanjye kumva ikintu cyo gusenga ari kugenda nkamura cyane nkamura kumva ashaka kunsubiza mu buzima bubi kandi iyo umuntu igira gusenga hari byinshi bibasha gutuza iyo wasenze ngo abazimu barazamuka mu rugo rwose cyangwa iyo nasenze ngo abazimu nibwo bazamuka nibwo uwo mugore yambwiye mukanyeri gesiteri waba usaba abazimu ntabwo mbizi wasanga bahari ari wo bahugumuraga byashoboka none se ikindi na kibazo none nakubaza we nko mu cyumweru wajyaga gusenga kangahe iminsi twari twarumvikanyaga kwa mbere najyaga muri repetisiyo saa munani kurepeta mukagaruka ryari nkagaruka saa kumi n'imwe ku wa gatatu urubyiruko rugasenga nijoro nkagenda mu masaa mbiri bahageze mu rugo akazi kose ntagashoje nanone igihe nageragayo ni ku wa gatanu nijoro korari yasetse turara twiga indirimbo numva ari aya masaha najyagayo no ku cyumweru hari igihe twajyaga ibihe nkasenga iya mbere cyangwa bagasenga iya kabiri hakaba n'igihe ntagiyeyo bivuze ko iyo minsi mwaga mwarayumvikanyeho cyangwa n'amategeko wishyiriweho nk'umukozi twari twarayumvikanyeho kubera ko bari bavuze ngo ntabwo bazajya bampemba ibihumbi makumyabiri njya gusenga noneho barambwira ngo bazajya bampa ibihumbi cumi na bibiri ibihumbi umunani yose bayankate ndavuga ati nta kibazo bapfa kuba mumuhora kujya gusenga bivuze ko muri ino minsi urimo gusembera nyuma kwirukanwa nta n'impamvu baguhaye muri iyo minsi nyine nagize amahirwe mu mama arampamagara ko nari navuze ati hano Nyarutarama ntabwo mpava nose ko nta natike nari mfite ni nk'imana yakorewe muri uwo mama arampamagara ndagaruka wowe uzasubira mu rugo ari uko wanjye gupaga sandi nzasubira ariko maze gukorera andi mafaranga